uzavuga ejo uzatanga ishimwe utanga icyubahiro cy'Imana, ndakubwiza ukuri mwene data, Imana iraza kukiguha. Ariko Imana iraguha warangiza ngo ni amayeri yanjye, ni inshuti zanjye tuziranye, erega iwacu barakize, erega burya hari utumayeri n'utuyira naciyemo bicamo, hega narinze ubwenge muri iyi interview basanze ndi umuhanga. Ibyo byose Imana irakureba igaseka cyane, kuko hari abandi bahanga bashobora kuba bakuruta, ariko Imana yimye ayo mahirwe akaba ari wewe iyaha. Rero gusaba Imana ntibihagije, ariko noneho no gusaba tushaka kuyiha icyubahiro nyuma yo guhabwa. Iyo usabye warangiza uvuga ngo Mana ndagushima ko ari wowe wabikoze, irabiguha. Iravuze ngo nsaba ndaguha amahanga nk'umwandu wawe, nsaba ndaguha isi uyitware. Icyo ngusaba uyu mwanya rero ni ukugira ngo ufate ibyifuzo byawe. Mu kanya gato ndaza kubasengera, ndetse n'ibibazo mwaba mufite muraza kubibaza, ari kuri radiyo, ari kuri televiziyo. Hari imirongo nza gusaba muza kwandikaho ubutumwa bugufi, ntabwo muri gutelefone, ariko muraza kwandika ubutumwa bugufi, muraza kubwandika kuri abakurikira kuri televiziyo, muraza gukurikira naho kuri radiyo ni 0788310909, cyangwa se kuri 07282922, iyo ni ya Tigo. Mukomeze murebe kuri ekran, mukurikire kuri ekran, murabona izo nimero. Naho abatwumva kuri radiyo ndagira ngo mwongere kandi musubiremo izo nimero. Ndasaba ko mwazinshiriraho kugira ngo nzihe abakurikira kuri radiyo inimero mubasha gukurikira. Okay, niziza ndaza kuzibaha mu kanya gato, ndazitegereje nimero. Abakurikira kuri Radio Authentique hari nimero mwandikaho ubutumwa bugufi kugira ngo nze kubagezaho 0788310909, cyangwa se 0728292928. Muraza gukurikira. Imana ibahe umugisha. Muri uyu mwanya rero ndaza gufata akanya gato ko kumva ibibazo byanyu, ibibazo mwifuza kubaza, ibibazo mwifuza ko mbasengera, muze kubyandika muri uyu mwanya. Mbere yuko twinjira muri uwo mwanya, ndagira ngo mbereke umutumirwa nazanye kuri televiziyo yacu, dushaka kuvugana nawe kuri televiziyo yacu na radio yacu. Ndaza kubasogongeza ibintu byiza kuri mushiki wanyu ari na mushiki wacu, yitwa Rosine Ingabire. Rosine Ingabire turi kumwe nawe, ndakwakiriye kuri televiziyo Authentique ndetse n'abatwumva kuri radio Authentique. Uraho neza Rosine? Uraho neza kose. Yesu ashimwe cyane. Amen, amen. Ndashima Imana ku bwa Rosine kuba tubashe kugira uyu mwanya mwiza kugira ngo tuganire n'abatwumva n'inshuti zacu za televiziyo ndetse na radio Authentique. Rosine ni umukozi w'Imana mu itorero rya Zion Temple. Zion Temple ni itorero ryacu riba hano i Kigali muri Gatenga, kandi nyoboye ngewe Paul Gitwaza. Rosine rero ni umutumirwa wacu, ni umushyitsi wacu. Ndagira ngo mbanze nsabe Rosine mu magambo magufi gusa, abatwumva kuri radio na televiziyo, ubibwire Rosine, ubibwire uriwe, ese Rosine ukora iki, ese Rosine urinde, nibura bakumve barifuza kukumva no kukubona. Ndabaramutsa mwese mu izina rya Yesu. Nitwa Rosine Ingabire nk'uko umuyobozi yabivuze, nkaba nkorera muri Zion Temple, ndi muri branche ya Afrika Haguruka. Nkaba rero nkora nka secretary muri Afrika Haguruka. Nkuko mubizi tugira itorero ryacu riri muri organisation nini yitwa Authentic Word Ministries. Aho rero hakaba harimo branche yitwa Afrika Haguruka,
aho rero niho nkorera nk'umunyamabanga muri iyo ofisi ya Africa Haguruka. Urakoze cyane. Abatazi batazi uwo murimo witwa Africa Haguruka, Africa Haguruka ni umurimo ubasha kubyutsa abanyafurika aho bari hose ku isi, kubakangurira ko ari igihe cyabo. Iki ni igihe cyacu cya Afrika. Imana igira ukuntu igenderera imigabane. Mu itangiriro ry'ibintu byose Imana yabanje kugenderera umugabane wa Mesopotamiya. Icyo gihe cya kera bwari ubwami bwa Mesopotamiya, Imana yarabugendereye iciye ku mugabo witwa Abrahamu, iramwiyereka imukura mu gace bitaga ngo ni w'Ubukaldayo. Uyu munsi twahita Kurde, ni mu gice kimwe cya Turki ndetse n'igice kimwe cya Iraq. Aho niho bitaga Uri wa Bukaldayo uyu munsi. Muri ibyo bihe muribuka ko hari imirwa minini ikomeye nka za Ninevi niho bubatse umunara wa mbere, uwo bitaga Zigurate. Wari umunara munini cyane, abantu baravuga ngo twubake umunara ugera ku Mana. Iyo Ninewi uyu munsi kubakurikira amateka ni mu gace ka Mosul. Mosul ni muri Iraq. Niba mukurikira televiziyo n'amakuru, muri Mosul niho intagondwa zari zarafashe hafi imyaka ingahe zaranze kwarekura. Mosul rero niyo Ninewi. Aho niho Yona yari yaratumwe, aho niho umunara wa mbere wakozwe n'umugabo witwaga Nimrode. Rero Abrahamu yavuye mu bice biraho by'iruhande bita Ibukaldayo cyangwa se muri Uri y'Abakaldayo, aho bita muri Kurdishe cyangwa se mu Bakurde. Imana yavuye muri uwo mugabane, bukeye yijyana na Abrahamu yimukira i Kanani ariho Israeli y'uyu munsi. Aho niho Yesu yavukiye, niho itorero rya mbere ryatangiye. Nyuma y'igihe runaka nanone Imana igenda yimura ubwiza bwa n'icyubahiro cyayo mu Buraya. Uburaya icyo gihe cyari igihe cya empire cyangwa se cy'ingoma ikomeye y'Abaroma. Icyo gihe bari bategetse. Ubutumwa bwiza buhera mu Buraya mumbabarire, ubutumwa bwiza buhera mu Buraya, buraza ndetse burakomeza buvuye mu Buraya bujya muri Amerika, mu mugabane wa Amerika. Ubwo mvuze mu Buraya murumva i Roma, murumva mu Budage, murumva mu Bwongereza, aho hagize igihe cyo kugendererwa n'Imana. Ubutumwa bwaje kuhava rero icyo gihe nanone, cyangwa se kugendererwa n'Imana mu buryo bufatika no mu buryo bwo mu mwuka. Aho niho hatangiye icyo twita civilisation européenne. Icyo gihe Uburaya burabyuka burakomera. Nyuma yaho Imana nanone igenderera umugabane wa Amerika. Icyo gihe hari abimukira cyangwa se impunzi ziva muri navuga impunzi zavaga mu Buraya zigenda. Hari zavuye muri Spain zarimo Abayahudi ko mu mwaka w'1490. Icyo gihe zari zirukanwe zirahunga zijya muri Amerika mu 1776. Amerika itangira kugira ubwigenge. Icyo gihe hari icyo bitaga revolution y'Abafaransa, Abongereza, Abadage, Abaholande n'abandi abimukira benshi bajya muri Amerika. Amerika rero iza gukomera nayo, Imana irayigenderera mu gihe cyayo. Yayigendereye rero mu buryo budasanzwe. Amerika irakomera, iza kuvamo umugabane ukomeye cyane, urazamuka itera imbere. Ariko abayiteje imbere n'abantu barimo Imana, abo bitangwa n'aba purite cyangwa se puritane. Abo ni abantu bari buzuyemo imbaraga z'Imana, bazanye ububyutse bukomeye cyane mu bice byitwa New York, i Rochester. Abo bakora ibintu bikomeye cyane, ndetse za Boston, Massachusetts, muri turiya duce batwitaga ngo ni Ubwongereza bushya, New England. Haje kuza ubuhamya, ububyutse bukomeye bwaje kuyoborwa n'abagabo benshi babashe guhungirayo. Ariko ububyutse bwaje kubyuka cyane muri Amerika, bwazanywe n'uwitwa Charles Finney, ariwe Charles Finney. Muri Amerika birakomeza kugeza mu mwaka w'1906 igihe haje icyo bitaga ngo ni muvema cyangwa se ububyutse bwa Asuza. Ububyutse bwa Asuza burakomera cyane, abantu buzura umwuka wera, amajyambere arazamuka muri Amerika. Icyo gihe rero Imana igenda ikora. Mu myaka za 60 Imana itangira rero
kuza buhoro muri Afurika. Muri Afurika icyo gihe hatangiye icyo bitaga na independence, ibihugu byigenga biragenda buhoro buhoro kuko abantu bari bakirinjije batize benshi cyane. Nanone abakoroni bagenda basize abantu bakeya bize muri Afurika, abantu bagenda barwana n'ubwo bujiji buhoro buhoro. Bigeze mu myaka za 80 Afurika itangira kwinjira mu muhamagaro w'Imana neza, amaso y'Imana atangira kuza. Muri za 90 hagenda haba impinduka nyinshi mu buryo butandukanye muri Afurika. Habaye impinduka za politike, haba impinduka mu madini, abanyafurika batangira kwikora amadini yabo atari yayandi avuye i Buraya he. Ibyo donc bitangira kuza ari impinduka. Ubu rero mbabwira turi mu gihe cya Afurika. Iyo tuvuga Afurika haguruka rero nuko tuzi ko ari igihe cyacu. Uyu mugambi wa Afurika haguruka watangiye mu mwaka wa 2000, akaba ari wo Rosine rero abereye umunyamabanga wayo. Mu by'ukuri ndagira ngo mbabwire ko Rosine akora kandi ari cyo Imana yakoze. Rosine, tubwire gato ku rugendo ruto mwakoze muri Ethiopia n'urubyiruko rundi, hanyuma nuko mwatumiwe, hanyuma mukajya muri Chad ndetse na Khartoum. Nk'utubwira mu ncamake urugendo mwakoze muri uru rwego rwa Afurika haguruka, ariko noneho mutumiwe n'urundi rwego bita ngo ni Youth Pan African, donc urubyiruko rukunda Afurika rutandukanye, atari urw'abakristo gusa ariko ari urubyiruko rwa Afurika. Rosine rero ari muri bamwe bagiye kandi ni muri bamwe batoranyijwe kugira ngo babashe guhabwa igikombe. Ndagira ngo Rosine ugire icyo tubwira. Murakoze cyane. Yes, Rosine. Twagize urugendo kuva muri 2015 niho twatangiye kujya twitabira inama zaberaga muri Ethiopia ku cyicaro cya Union Africaine cyangwa se African Union mu rwego rw'urubyiruko. Noneho muri uko kwitabira izo nama hagiye habaho gukora bitewe n'ibyo babaga baduhaye gukoraho bijyanye n'icyatuma Afurika itera imbere. Murabizi ko dufite agenda tugenderaho cyangwa se umurongo abakuru b'ibihugu bya Afurika bashyizeho kugira ngo tuwugendereho w'imyaka 50 kugeza muri 2063. Aho rero muri iki gihe bijyanye n'uko muri Afurika urubyiruko murabizi ko rufite umubare munini ugereranije n'abandi, twagiyeyo rero nko kugira ngo dutange ibitekerezo nk'urubyiruko icyakorwa kugira ngo Afurika itere imbere. Aho rero twagiye turi urubyiruko, tugenda n'urubyiruko rwo muri Zion Temple. Umuyobozi aratwohereza mu izina rya Zion Temple, tugenda mu nama. Twahuriyeyo n'urubyiruko rutandukanye rwaturutse mu bihugu bitandukanye bya Afurika. Noneho baduha ibintu byo kwigaho, ni ukuvuga twize ku bijyanye n'uburezi, abandi biga ku bijyanye na leadership cyangwa se ubuyobozi, abandi biga ku bijyanye n'itangazamakuru, abandi biga ku bijyanye n'umuryango. Inama twagiye tugira mu buryo butandukanye, twagiye twiga ku bintu bitandukanye, noneho ibitekerezo tukabihuriza hamwe, hanyuma tukabishyikiriza Union Africaine. Icyo gihe rero twavuyeyo, hanyuma haza kuba indi forum cyangwa se ihuriro ry'urubyiruko nanone mu mwaka wakurikiyeho 2016. Iyo forum yabereye muri Chad. Ni forum, ni umuyobozi wa Chad, Perezida wa Repubulika Idriss Deby yari yatumiyeho urubyiruko rwo muri Afurika kugira ngo nanone habeho guhuza ibitekerezo, kubera ko yari yabihawe nk'inshingano na bagenzi be abakuru b'ibihugu byo muri Afurika. Hanyuma atumaho urubyiruko kugira ngo abashe kumva ibitekerezo urubyiruko rwa Afurika rufite ibibazo bitandukanye, hanyuma ashobore kubijyana abishyikirize bagenzi be mu nama yagombaga gukurikiraho umwaka ushize muri 2017. Aho rero nanone twagiyeyo, baradutumiye tujyayo, hanyuma nabwo tubasha kuba muri ayo matsinda yiga ku bijyanye n'ibibazo by'ingenzi biri muri Afurika. Tugezeyo rero twabashije gutanga ibitekerezo. Twebwe muri Afurika haguruka byari bitworoheye cyane kuko nibyo dukunda kuvugaho mu itorero ryacu, kuko habamo kwigishwa ijambo ry'Imana,
ariko kandi nanone hakabaho kwigishwa uburyo urubyiruko rwa Afurika uhereye ku banyarwanda bashobora guhaguruka bagakorera igihugu mu nzego zitandukanye. Ni ukuvuga bagakorera igihugu yaba mu burezi, yaba mu muryango, yaba muri minisiteri zose zitandukanye z'igihugu, kugira ngo za ndangagaciro zivuye mu itorero zo kwigishwa ijambo ry'Imana, zo kwigishwa indangagaciro z'ubumana zishobore gusohoka mu itorero zikorere hanze, noneho rwa rubyiruko rushobore kwerekana itandukanirizo riri hagati y'umuntu uzi ijambo ry'Imana kandi akaba ashobora gukorera umuryango we n'igihugu cye ndetse n'umugabane muri rusange. Aho rero kubera ko hagiye habaho ayo mahugurwa yo muri Afurika haguruka ahuza urubyiruko, twagiye muri Chad mu by'ukuri bisa nkaho ari nko kujyana imyanzuro, ntabwo twari tugiye gukora inyigo cyangwa se guhuza ibitekerezo cyane, ahubwo twagiye dusa nkaho dufite imyanzuro yo gutanga yamaze kwigwaho muri izo summit cyangwa se amatsinda twebwe twabayemo imyaka yabanje muri Afurika haguruka. Muri Chad rero cyane cyane nakoreye muri domaine y'uburezi, education et développement des compétences cyangwa se education and skills development. Aho ngaho rero niryo tsinda bari banshyizemo. Twabashije rero guhuza ibitekerezo, hanyuma nanjye ntanga imyanzuro iyo twakuye muri Afurika haguruka ku bijyanye n'uburezi cyane cyane. Mu rubyiruko rero twari turi kumwe aho ngaho twageraga nko mu 120. Mu Rwanda nasanze mu by'ukuri ari twe twari twashoboye kujyayo, ariko Imana yatugiriye neza muri abo bose muri urwo rubyiruko nanone baduhitamo kugira ngo tubashe gupresenta cyangwa se kwereka umukuru w'igihugu ibyo twabashije kugeraho. Aho ngaho rero byagenze neza cyane, imyanzuro twatanze barayishima ndetse umukuru w'igihugu arayishima cyane. Haza kuvamo ko nanone yongeye gutoranya urundi rubyiruko abantu 3 kugira ngo babashe kujyana mu nama yahuje abakuru b'ibihugu bya Afurika muri African Union Addis Abeba. Ubwo rero nanone twavuye muri Chad tujya Addis Abeba, tujya duherekeza umukuru w'igihugu kuko yashakaga ko biba nk'abahamya baje guhamya ibyabereye muri Chad cyangwa se izo recommandation, imyanzuro yavuye mu nama twari twakoze. Twagiye rero muri twagiye muri Ethiopia, noneho duherekeza umukuru w'igihugu abasha kubivugaho abipresenta abandi mu nama yari yabaye. Ikiza cyavuyemo muri iyo nama nuko bahise bemeza fond cyangwa se ikigega gifasha urubyiruko rwa Afurika, bemera ko bazajya bagishyiramo amadolari miliyoni 7 z'amadolari buri mwaka kugira ngo nibura urubyiruko rutangire kuva mu bushomeri, rutangire kugira imishinga rukora. Hanyuma kuko mu bibazo bimwe byugarije Afurika kandi bikomeye ni ukutabona akazi k'urubyiruko. Ibyo rero biri mu byemejwe. Tukaba rero dushimira Imana ko Imana yashoboye kubana natwe kandi ikaba ikomeje kutugira neza nk'urubyiruko kugira ngo tubashe kugira uruhare mu gutanga ibitekerezo bishobora kudevelopa Afurika cyangwa se bishobora gutuma umugabane wa Afurika utera imbere. Ukiraho Rosine, ndagira ngo mwumvise ko Rosine avuze ko hari yavanye muri Chad na perezida waho ajya Ethiopia. Ese baguhisemo gute? Mwagiye mwese urubyiruko rwaraho cyangwa ni bake bahisemo nabo wisanga urimo? Murakoze. Muri uko ntabwo twagiye twese, twari urubyiruko rugera mu 120 ariko batwaye 3. Wari ubarimo? Nari mbarimo. Ndagira wari warigeze ubirota kuzagenda na perezida ahantu tuvuga atari perezida wacu, we byashoboka perezida wacu yanagufataga kujyana ariho hose, ariko nk'undi mu perezida wo mu gihugu atakuzi ngo mujyane? Ntabwo nari mbizi, ntabwo nari nzi ko bishoboka,
ariko nabonye ko habonetsemo faveri y'Imana, ariko nanone ntekereza ko nanone faveri igendana na skills, habayemo yuko twari twarigishijwe hari icyo wakoze, harimo ubwenge bwawe n'ubw'Imana, harimo ko twari twigishijwe, hanyuma baduhitamo kuko nyine iyo myanzuro twatwaye urebye yatumye baduhitamo. Ndagira ngo mbibutse abadukurira kuri radiyo ndetse na televiziyo kushobora kutwandikira ubutumwa bugufi kuri 0788 31 09 cyangwa se 0728 29 28. Wagerageza kwandika ubutumwa bugufi ufite icyo ushaka kubaza cyangwa se kumenya. Reka asubiremo 0788 831 0909, nanone 0728 29 ushobora kutwohereza ubutumwa bugufi muri iyi nkuru turimo tuganira na Rosine. Nuko Rosine, muragenda rero mujya muri Ethiopia kugira ngo ya myanzuro mwafatiye muri Chad, ariko ivuye muzo mwumvikanye n'urubyiruko rwose kandi mubyo mwari mwarize hano muri Afrika Haguruka, bajya kwerekana mwimwe ishobora kuzemezwa na Africa Union cyangwa se Union Africaine. Urebye niko byagenze, nagiriwe ubuntu bwo gupresenta iyo myanzuro ijyanye no ku musozi w'uburezi, hanyuma n'abandi twari batanu, n'abandi nabo bapresenta izindi groupe bari bafite. Muri abo rero perezida yatoranyijemo batatu, noneho nanjye wavuye mu Rwanda bantoranyamo muri abo ngabo. Esther wacu Esther wo mu Rwanda, abazi Esther muri Bibiliya. Hanyuma turamuherekeza tujya mu nama, tugezeyo twishimira ko twagiye mu nama kandi tugasangayo n'abayobozi b'igihugu cyacu. Hanyuma dukora inama hamwe, iyo myanzuro rero irafatwa. Ubwo ngubwo nyuma yaho tuvuye mu yindi nama yabaye, kuko turangije gukora iyo myanzuro muri uku kwezi gushize kwa 12 hari Congress cyangwa se inama yahuje nanone urubyiruko rwa Afrika muri Sudan. Muri iyo nama yabaye muri Congress harimo ibintu bibiri by'ingenzi. Icyambere harimo gutora ubuyobozi bwa Union Pan-Africaine de la Jeunesse cyangwa se Pan-African Youth Union. Icya kabiri harimo gusuzuma kureba umwaka uko wagenze wa 2017, hanyuma jury cyangwa se abashinzwe gutanga amanota bakabasha kurokonesa cyangwa se gushimira abantu bagize uruhare mu gutanga ibitekerezo byo kuzamura Afrika. Muri abo ngabo rero nanone twagira ubuntu bwo guhabwa igikombe, noneho badutumaho tujya mu nama muri iyo Congress yabereye Khartoum, hanyuma baduha igikombe. Ubwo wahawe igikombe, ndagira ngo turebe ku mashusho abakurikira kuri televiziyo, mushobora kutwereka uko byari bimeze. Bariya se ni bande Rosine barimo baguha igikombe? Ndabona hari abantu nka batatu bari kumwe nawe, ni bande bariya bantu? Bariya bantu, uriya mudamu n'umukobwa, uri ibumoso bwawe, uri ibumoso bwanjye, ni presidente wa Union Pan-Africaine de la Jeunesse. Ni wihagarariye muri Afrika. Yitwa nde? Yitwa Francine Furaha Muyumba. Francine Furaha Muyumba. Akaba rero ari we uhagarariye Union Pan-Africaine de la Jeunesse. Nuwo mu gihugu ki? Nuwo muri Congo Kinshasa. Furaha Muyumba, birumvikana n'amazina yo muri Congo. Hanyuma uriya mugabo w'igikara uri hagati, uri ufite mu maboko gutya twegeranye, akaba ari umuyobozi, ni ministre w'urubyiruko muri Chad. Ese ni ministre w'urubyiruko, ni umwirabura n'umwarabu? Ndabona asa n'umwirabura. Niwe ministre w'urubyiruko. Niwe ministre w'urubyiruko. Uriya w'iruhande ni intumwa ya Perezida Omar Bashir, kuko niwe wagombaga kuza mu by'ukuri gufungura Congress no kuduha igikombe, ariko ntiyashoboye kuboneka, yohereza assistant. Iriya ni intumwa.
ndabona uriya wundi nawe ufite igikombe wambaye ufite imisatsi myinshi cyane uriya ufite igikombe hagati ni jewe ni Rosine. Abatabasha kureba Rosine kuri radiyo, ni umukobwa si mugufi kandi si muremure cyane, umukobwa muto muto w'inzobe ukuntu ureba kuri ariya mashusho. Rosine ni umukobwa mwiza. Okay, anyway, ndabona hari indi foto bariya se ni nk'abagarde corps, bariya bari hirya ni bande bariya mbona? Bariya harimo abari bashinzwe security na protocole. Okay. Buriya bari baduhamagaye kugira ngo nze bampereze igikombe. Rosine urakomeye. Dufite amahirwe yo kwicarana n'umuntu ukomeye wahawe igikombe. Hari andi mashusho ye mwamufite? Tuyareba amashusho ye, ariko dufite ndakubona. Wow, uriye ni wowe? Oya, ni jewe. Uragitwaye? Ngitwaye. Buriya mwanya wari ufite kiriya gikombe Rosine, watekereje iki ugifite? Buriya hari abantu benshi muri iriya sale, bari benshi cyane bareba, uri wenyine, uri umunyarwanda, nta bandi banyarwanda bari kumwe? nta bari bahari, wari wenyine. Ntabwo bari bashoboye kuza, ariko mu by'ukuri icyo nabashije kubona nuko mfite kiriya gikombe mu ntoki, nabonye ko byose bishoboka. Nabonye ko byose bishoboka, mbona ko umuntu ashobora kuba umukuru w'igihugu, usanga ari ibintu bisanzwe, ashobora guhagararira Afurika. Nabonye ko bishoboka, byanyeretse ko byose bishoboka. None se ku gikombe bakigwa, nanjye wakinyihereye, wakimpaye nkakireba? Igikombe ese ni iki? Cyanditseho zikuru umuhanga, cyanditseho ngo Science Award. Ni ukuvuga ngo ni igihembo cy'ubumenyi cya siyansi ajya n'ubumenyi. Pan African Youth Union to Rosine Ingabire. Rosine, iki gikombe rwose kivuye ku Mana, ndishimye cyane. Science Award muri Afrika, mu rubyiruko rwose muri Afrika, Rosine yahawe iki gikombe. Ndashimira Imana. Reka tugisengere gatoya, nawe musengere. Mana, ndagushima kuri iki gikombe wahaye Rosine, ahagarariye itorero ryawe, ndetse Mana ari n'ishema ku gihugu cyacu. Ndagushima kuri Imana yazamuye u Rwanda, ukazamura abanyarwanda, abana b'abanyarwanda mwami, aho bagiye hose bikagaragara ko mu by'ukuri hari ibyiza baboneye muri iki gihugu. Ndagushimira ku buyobozi bwacu bwiza mwami, bwita ku bana no ku burezi bwabo, ubuyobozi bwacu bwiza bwita ku mibereho y'abaturage babo. Ndanashimira ndetse n'ubuyobozi bw'amatorero yacu arera abana mu gakiza, bakakumenya ndetse bagahaguruka mwami aho baciye hose bakaba ibirangirire. Ndagushimira cyane no ku bwa Rosine wabashe kugirira neza mu rubyiruko rwacu, agahabwa iyi award ya science. Mana, ushimwe kandi ushirwe hejuru. Turamusabira umugisha, turamusabira ubuntu bwawe. Umugirire neza Rosine, bityo nanjye mwami, ndetse n'abandi bose, urubyiruko rwacu rwa Zion Temple muri Authentic Word Ministries. Ushimwe kandi uhimbazwe. Ni mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu. Amen. Rosine, ni byiza cyane, igikombe cyiza, ndishimye cyane kukibona. Bavandimwe, twari kumwe na Rosine. Sinzi icyo wabwira urubyiruko rundi, mu magambo magufi wabahugura gute urundi rubyiruko rwicaye aha? Hari urubyiruko rufite kwiheba ko rutagera kure, hari urubyiruko rufite kwiheba ko ntacyo rwazageraho. Ese wewe Rosine rwose wababwira iki? Murakoze cyane. Icyo nabwira urubyiruko, cyane cyane abanyarwanda, uko turi abanyarwanda hano turi mu Rwanda, icyo nabwira urubyiruko nuko byose birashoboka, kandi nagira ngo mbwire urubyiruko rwe gukomplayininga ku byo rudafite, ahubwo rubashe gukoresha ibyo rufite. Hari igihe umuntu usanga afite impano, wenda atekereza ko isa nkaho ari ntoya, ariko iyo ngiyo akaba yayikoresha kandi ikamugeza kure. Hari igihe umuntu ashobora kuba areba cyane akavuga ati nta bushobozi, nta gishoro, ntaho najya, nta muntu nzi, nta wamfungurira umuryango. Ariko icyo nabwira urubyiruko
nababwira ngo icyo uzi ushoboye gitoya tinyuka uhera aho ngaho. Niba uzi kuvuga uvuge, niba uzi kwandika wandike, niba uzi icyo ari cyo cyose ugihereho aho ngaho. Imana ishobora gufungura umuryango mu buryo utatekerezaga kandi ikagira icyo ikora. Cyane cyane rero nanone mvuga nanone ku bakobwa n'abadamu, kubera yuko tuvuga cyane ku bijyanye na gender muri Afurika ubu ngubu tugezweho. Bugezweho rwose, dore nawe ugezweho. Imana ni nziza. Tugezweho. Nkaba rero nkangurira abakobwa n'abadamu cyane cyane kugira ngo duhaguruke duteze imbere igihugu cyacu, duhaguruke duteze imbere imiryango na Afurika muri rusange. Ibyo rero birashoboka kubera ko natwe turashoboye. Hari icyo Imana yadushyizemo, hari icyo Imana yadukoresha kugira ngo mu gihe nk'iki natwe twubake amateka y'igihugu cyacu. Nakoze. Urakoze cyane Rosine. Bakundwa bakurikira Radio Authentique na televiziyo Authentique, tugiye gufata akaruhuko gatoya dushimira cyane Rosine wabanye natwe. Turaza kwinjira mu kanya gato mu kiganiro cya kabiri cy'ibibazo mufite ndetse n'ibyifuzo ndibusubize mu kanya gato. Ndagira ngo dufata akanya gatoya twumve indirimbo ivuga ngo Mana kiza bene wacu bakizwe. Iyo ni indirimbo nabahimbiye, ubundi nari umuhanzi ariko nanone nzabisubiramo anyway. Reka twumve iyo ndirimbo Mana kiza bene wacu. Naririmbe. Ubumugabwe niwe ushugurikira urugo, amenya ubuzima n'imibereho y'abana, niwe utunze urugo wenyine kandi mwarabyaranye ntabwirwa. Utaha usaba inyama nta n'ay'imiteja wasize mu nzu, ufite imyenda hose, wihisha abantu bose. Naraguhanuye narakubwirije ariko wanze kumva ntabwirwa, urambabaje. Upfuye uhagaze ntabwirwa. Ntabwirwa ntabwo ari wowe gusa umbabaje, mbabajwe na bene wacu bameze nkawe. Mana umva isengesho ryanjye, Mana umva isengesho ryanjye, Mana reba agahinda kanjye. Icyo nkwingingira nuko bene wacu bakizwa. Mana umva isengesho ryanjye, Mana reba agahinda kanjye. Icyo nkwingingira nuko bene wacu bakizwa. Mbabajwe na nyiravubi wahukana buri munsi, amahane ya nyiravubi yananije abagabo. Ntiyemera gukosorwa, yabaye inyangaguhanwa. Iyo ufashe iy'ibumoso yifatira iy'iburyo. Ikibazo gikomeye ugira nyiravubi,
kutemera gukosorwa, ntabwo wemera icyaha cyawe, uri inyanga guhanwa. Wagonganishije abantu bose, kuva wagera muri iyo quartier umaze guteranya abayituyemo bose. Wasanze Marita na Mariya ari inshuti, none barebana y'ingwe. Kuva wagera kuri ako kazi wahateje imvururu. Sosi na Toti bari inshuti, none ubu bahindutse abanzi. Ibyo byose ni wowe. Usigaye wibana wenyine Nyiravubi, urananiranye. Twatwana tudupfubye waraturira tumara, none twaraguhunze kandi ari wowe shangazi basigaranye. Shangazi umaze kunanirana, wananiye abagabo 5, none n'amahoro nawe muratanye. Birakabije shangazi. Muri buri rugo uhasiga abana, wicisha umugabo inzara, abo wibyariye ntubakunda. Nyiravubi, ntabwo ari we gusumba abandi. Mbabajwe na bene wacu bameze nk'abo. Mana, umva isengesho ryanjye, reba agahinda kanjye. Mana, umva isengesho ryanjye, Mana, reba agahinda kanjye. Icyo nkwingingira nuko bene wacu bakizwa. Mana, umva isengesho ryanjye, Mana, reba agahinda kanjye. Icyo nkwingingira nuko bene wacu bakizwa. Secyaro na Kecuru bicaye mu mazabira, urugo rwabo rwari rwiza, none rurasenyutse. Kuva bagera mu mujyi nta mahoro bafite, inkumi zo muri ville ziserereje Kecuru. Kwa Secyaro rurashya, ibintu biracika. Kecuru aratabaza avuga ngo twakundanye na Secyaro tukiri abana iwacu mu giturage, kandi icyo gihe twembi twari abakene. Iyo bundi tugira Imana tugwa ku kinombe cya Kolta, Imana iradusekera dusesekara ikigana. Tuva ku bugari tujya ku mukeri n'ifiriti. Iyo bundi Secyaro ansaba gusubira iwacu mu giturage, ngo mukoze isoni mu bantu, ngo ndi umunyacyaroda. Yacuditse n'udukobwa tungana n'abana be ndetse n'abuzukuru. Mubajije icyo mpora, ati umubiri wanjye uramuhanda, sinisiga ngo noge, ngo ndakecuye, ngo akeneye akajene. Ibyo abivuga atijena. Naho ibyo gusangira ngo nijije ku biyiko, ikanya n'icyuma. Ndetse muri resitora ngo entre na deseri byose mbirira icyarimwe, ngo bujiji bwanjye buramuyobeye. Secyaro, ntabwo wavukanye ikiyiko, ntabwo wavukanye icyuma, ntabwo wavukanye ikanya. Nawe wabyigiye i Kigali, babarira Kecuru nibura ubimwigisha. Naho ibyo gutamba ngo ndamubabaza, ngo akenda kwiyica, ngo ajya ibumoso kajya iburyo, yajya imbere kajya inyuma. Ntambujije amahoro ngo nsubire mu cyaro, kugira ngo arongore abajene bagezweho. Mbaye wande Kecuru. Secyaro we, wari uzi ko twadufaranga usigira Kecuru twashyiriye mu bapfumu? Udufoto twawe mukiri abajene niyo turi. Ya karuvati yawe y'ubururu hamwe n'ibipesu bya gositime mwakoranye mariage, byose biri ku mupfumu kugira ngo arebe ko wagarura umutima kuri we. Secyaro wakijijwe, Yesu akagubwiza akakwezaho ibyaha byawe byose, mukongera kubana na Kecuru amahoro. Kecuru we, wavuye muri abo bapfumu ugakizwa ko ntacyo bazakugezaho. Ikimbabaje cyane nuko atari mwe gusa, ahubwo hari bene wacu benshi bameze nkamwe. Mana, umva isengesho ryanjye. Mana, reba agahinda kanjye, mbabarira unkize bene wacu. Mwami wanjye. Mana, umva isengesho ryanjye, Mana, reba agahinda kanjye. Icyo nkwingingira nuko bene wacu bakizwa.
abanyekongo bakizwe yesu fasha bene wacu b'abarundi bakizwe bafashe bana bafashe bakizwe fasha abanyafurika bose bene wacu bakizwe fasha abatanzania abaganda abakenya abasomalia Ethiopia abari muri Misiri Nigeria abatuye ku isi yose mwami miliyari esheshatu y'abantu iri ku isi bene wacu bakizwe yacu fasha bene wacu bakizwe ikaze kandi bakunzi b'ikiganiro isaha y'agaciro kuri radio authentique na televiziyo authentique. Uyu ni wa mwanya rero ngiye gusubiza bimwe mu bibazo byanyu. Haje ibibazo byinshi cyane kandi sizi ko nabisubiza byose icyarimwe, gusa icyo mbijeje nuko kuwa mbere saa 2 za mu gitondo kugeza saa 4 zaba ndi kuri radio authentique nsubiza ibibazo bimwe ndetse n'ibindi abandi babaza. Kuwa gatandatu zaba nano ndi kuri televiziyo subiza ibindi bibazo. Byakomeje kuba byinshi mu buryo ibibazo birenga 100 sinabisubiza muri uyu mwanya, mbaje kubirangiza n'ibindi bikiza. Hari ibiza kuri Facebook, hari ibiza kuri SMS, hari ibiza, ibyo byose ni byinshi cyane, ariko ndagira ngo mbashe gusubizamo bikeya. Hari uwitwa Farida aravuga ngo ntuye Kinyinya, nifuzaga kumenya aho musengera. Murakoze Farida, urakoze ku kibazo cyawe. Dusengera muri Zion Temple hano mu Gatenga hano, ariko nanone kubatuye Kinyinya dufite urusengero Kimironko Zion Temple, naho wareba cyangwa se Gisozi Zion Temple, na Kibagabaga tuhafite nanone Zion Temple. Aho hose wabona urusengero Zion Temple, ariko ngewe paruwase nkuru nsengeramo sengera hano mu Gatenga iruhande rwa Rwandex. Ikibazo cya kabiri nanone aravuga ngo Yesu ashimwe, mwatubwira muri make ukuri kumvano y'amakimbirane twumvise muri Zion Temple, mubona attitude nkiriya ku bakozi b'Imana ituruka kuki? Ese mu gihe batsindwa n'urubanza mu mitima yabo bagasaba imbabazi, mwakongera kubaha responsabilité? Mbakurikira online nkunda inyigisho zanyu, murakoze. Ni Thierry kubijyanye kuri make n'ibyabaye ku bakozi b'Imana narabivuze bihagije kuri YouTube, birahari, ndagira ngo wabikurikira, sinabasha kubivuga ubu ngo mbirangize. Gusa guca bugufi, umuntu wese yasabye imbabazi arazihabwa. Ibya responsabilité niba bazihabwa, ibyo byaza nyuma yo guhabwa imbabazi, sinabasha kubisubiza ubu ngubu. Icya gatatu arabaza ngo Yesu ashimwe cyane Apostle, mumfashe munsabira Imana muri uyu mwaka impindura amateka mabi ndambyemo, impe icyerekezo. Ntabwo avuze izina rye, ariko turamusabira. Mwami Yesu wumva icyifuzo cye, ndasaba ngo muhindurire amateka arambyemo uko wabikoreye Yabesi, ndagira ngo nawe ubimukorere mu izina rya Yesu, amen. Undi aravuga ngo ndi Joseph, ndabaza uvuga iki kuba kuvuga ko ukorana n'imyuka mibi? Pilato na Herode ntibavugaga rumwe, ariko babamba Yesu. Ko mbona amadini mwihuza ku cyo mwita ubumwe, koko n'ubumwe cyangwa n'uburyarya? Inyigisho zawe inyinshi turazikunda. Joseph, urakoze cyane kuba ukurikira izi nyigisho. Ngo bamvugaho ko nkorana n'imyuka mibi, mbere na mbere numva gusa ko nta kidasanzwe kibirimo, kuko Yesu atangiye gukora ibitangaza, atangiye kubwiriza, abantu baravuze ngo akorana n'umukuru w'imyuka mibi. Nibura nge nkorana n'imyuka mibi, we yakoranaga n'imyuka n'umukuru w'imyuka mibi Beelzebul. Urumva ko bitari byoroshye, yakoranaga na Satani, niko bamutukaga ngo Yesu akorana na Satani ubwe. Njyewe ntabwo nkorana na Satani nkuko babivuga, nibihuha no kubesha ndetse no kumparabika. Nta kuntu ubwami bw'Imana
bwakoreshwa n'ubwa satani, kandi satani ubwayo ntabasha kwitsinda. Ibyo mugomba kubimenya rwose ko ari ibinyoma. Ikindi waruvuze ngo amatorero agira abakozi b'Imana kwihuza n'uburyarya n'ibindi, ibyo byose ni ukubeshya. Mu by'ukuri nta na kimwe muri ibyo twabivugaho, kuko iyo bavuga ngo bari mu bumwe tuzakira nkaho bari mu bumwe. Umuntu ku giti cye yaba ari indyarya, ariko si itorero cyangwa se abantu bashobora kuba ari indyarya. Hari ubajije ngo muraho neza, nimero yanjye ni 0788717729. nagira ngo mumpere umukozi w'Imana iki cyifuzo, azamfashe gusengera abana 3 batejwe imyuka mibi y'ibisazi, bata amashuri, kikaba ari ikibazo kimaze imyaka 10. Ampaye ijambo riri muri Matayo 8:17. Murakoze, ntabwo wavuze izina ryawe, ariko turakwizeza ko tuzagusengera kandi Imana izagufashe. Abo bana bawe batewe n'imyuka mibi, Imana izabashe kubabohora kandi Imana izabashe kubafasha. Ndizera ko Imana izabikora. Bonjour, uwifuza kubonana na Apostle yanyura mu zihe nzira? Biroroshye cyane, wakwandika kuko wanditse hano, cyangwa se ukaza muri Zion Temple mu Gatenga kuri reception, bazagukorera uburyo ubikora. Nitwa Butrose Rushimisha. Murakoze cyane. Twabazaga Apostle ibanga akoresha kugira ngo yagure umurimo w'Imana ku isi yose. Ibanga nkoresha ndagira ngo mbabwire ko nta banga rihari, ariko gusa hari nk'ama principe makeya natanga. Ijambo rya mbere ni umuhamagaro. Iyo uri mu kintu wahamagariwe ubikora byoroshye, ntuvunika. Undi rero ubikora atagize, undi ubikora atatumwe n'Imana, uwo biramugora kandi bikamuvuna. Icya kabiri nakubwira Butrose nuko kwagura umurimo, navuga ko nanone uretse umuhamagaro ari no kuba umuntu asenga yegera Imana, kuko iyo usenga ukegera Imana ugasoma ijambo ry'Imana bituma Imana ibasha kuguha imbaraga kugira ngo ubashe gukora umurimo wayo. Icya gatatu, ntiwakora umurimo wenyine, ni ugukorana n'abandi. Kwagura umurimo bisaba abantu, bisaba ibintu bitatu: bisaba abantu, bisaba ahantu, bisaba n'umutungo. Ibyo rero ndagira ngo nkubwire ko iyo bihari umurimo uraguka, ariko bibanzirizwa n'iki? Niyerekwa no kwegera Imana, hanyuma abantu, ahantu n'umutungo. Undi nawe aravuga ngo nitwa Eli. Muraho neza, ngewe muzamumbarize uburyo abigenza kugira ngo abashe gutambuka inzitizi zikomeye zikunze kumuvugwaho, kandi we ukabona ahagaze kigabo. Ikindi mumushimire cyane, ndamukunda. Urakoze cyane Eli, nanjye ndagukunda. Mu by'ukuri ubaje ngo ni gute mbasha gutambuka inzitizi zikomeye zikunze kumvugwaho. Hari ikintu nasobanukiwe kandi nawe urabizi. Iyo utavugwa ntuburiho. Ntibavuga intumbi, bavuga umuntu uriho. Icyongeyeho bavuga umuntu ukora, ntibavuga umuntu wicaye. Icya gatatu nanone havuga imirimo. Burya imirimo ivugisha benshi, ibikorwa bivugisha benshi. Iyo urimo ukora, hari abanebwe bivugisha bakavuga atari kuri yawe ko dukojeje isoni. Hari abishima bavuga batu yaramfashije. Hari n'abandi bavugishwa bati nanjye nakora nkuriya. Imvugo ni nyinshi cyane. Iyo umuntu rero atabashije gukora nk'ibyo ukora, akuvuga nabi kandi akakwandagaza. Ikintu rero umuntu akora ubundi, iyo ufite inshingano, iyo ufite kureba imbere, ndakubwiza ukuri, ureba imbere, ntureba iruhande, ntureba inyuma, uba ufite focus, intumbero yawe. Iyo ntumbero yawe rero nubwo byagenda gute ntuyikuraho amaso. Reka nguhe urugero ruto. Iyo ushaka kugera ku kintu gikomeye, ureba iyo uri mujya. Iyo utangiye guhindukira inyuma yakunaniye, Yesu yaravuze ngo uhinga ngo akareba inyuma ngo ntakwiriye kuba mu bwami bw'Imana. Rero ugomba
uko byagenda kose kureba iyo uri mujya. Nurwana n'abagutera imijugujugu inyuma bakakubuza amahoro, ntawe uzagera. Urabihorera, unasonga mbere, ugakomeza imbere, ukabihorera. Nicyo gituma njyewe nikomeza, nuko nzi ibyo ndimo, nzi uwampamagaye, nzi naho ndimo njya. Sindi mu bintu ntazi iyo ndimo njya, no. Umuntu aravuga ntatuma ntajyiyonge. Sifite n'umwanya wo gukebuka ngo nirigwe mureba, oya, genda reba aho ndimo njya kandi ndahagera. Eliya, ndagukunda. Hari undi ubagiye ngo nitwa Jean Pierre Sagahutu, muzamumbwire ko nkunda uburyo abwiriza. Murakoze. Jean Pierre Sagahutu, nanjye ndagukunda ko ukunda uburyo mbwiriza. Imana iguhe umugisha. Ariko nanjye nakifuje kuzakumva umunsi umwe nawe ubwiriza, kugira ngo nanjye mbone compliment nguha, nawe nzakubwire ngo felicitation. Undi aravuga ngo nitwa Celebrator Raymond, mfite ibibazo bitatu. Ikibazo cya mbere, Celebrator abaza ngo mbanje kubasuhuza kandi mbashimira uburyo mwatekereje iki gikorwa. Ikibazo cyanjye kiragira giti: ese ko twumvishe ibihe bitoroshye itorero ndetse nawe mwanyuzemo, ni gute mwabashe kwihanganira ibyo bihe? Ese hari inama mwagira abakristo n'amatorero yandi ari guca mu bihe nk'ibyo mwanyuzemo? Icya kabiri, twumvise ko hari abakozi b'Imana bari baravuye mu murimo ariko bagasaba imbabazi bakaza kuzihabwa. Ese witeguye kubasubiza mu murimo? Ese nibasubiramo nta mpungenge ko bazongera? Gatatu, Bishop Dieudonné aratangaza ko yiteguye gukomeza umurimo ngo kuko ntawamwirukanye. Ese urabivugaho iki? Imana ibahe umugisha. Reka nsubize icya mbere n'icya kabiri n'icya gatatu. Ubwa mbere urabaza ngo ibi bibazo twaciyemo itorero ryacu, uko twabinyuzemo ngo se twabasha guha abandi iki inama, ndetse ko twabyihanganiye. Umva nkubwire mwene data, iyo umwana avutse agera igihe atangira kwicara, agera igihe atangira kumera amenyo, agera igihe atangira guhaguruka, agera igihe atangira kugenda, agera igihe atangira kwiruka. Hari faze cyangwa se ibihe umuryango wose unyuramo. Hari igihe cy'ubwana, igihe cy'ubugimbi n'igihe cy'ubusaza. Umwana rero igihe cyose avuye mu gihe kimwe ajya mu kindi arwara umuriro. Umwana agira fièvre, iyo amera amenyo agira fièvre cyangwa se arashyushyirwa akagira umuriro mwinshi. Umwana yatangira kugenda ugasanga afite inkovu, uko yaguye hasi, yikuye ku kabuye, yituye ku giti, nuko niko bigenda. Itorero naryo ni iry'umwuka ariko rifite organization cyangwa se uburyo imikorere yayikora iteye nk'ibindi byose. Iyo utabizi rero ugira ngo ni igikuba cyacitse, ariko no, ni phase za development, za evolution ya structure yose cyangwa se ya organisation yose. Iyo abantu bakiri abana bakora iby'abana, iyo batangiye kuba ingimbi, abadolesa n'ibindi bakora ibyabo, iyo batangiye gusaza bakora ibyabo. Ndatekereza ko Zion Temple ibibazo yaciyemo byari ibibazo byo kwikura mu rwego rumwe bijya mu bindi. Niyo mpamvu tutabashe kwiheba, nuko tuzi ko niko bigenda. Ni ukuvuga ngo bamwe kugenda abandi bagasigara, si igitangaza, kuko aho hose byarahabaye muri Bibiliya. Yesu yabanye n'abigishwa be, aragenda arabasiga. Barnaba na Paul barabanye, batandukana basa n'abashwanye. Umwe ajya ukwe n'undi ajya ukwe, ariko bakomeza umurimo w'Imana. Ibyo byatumye Paul abasha kuzenguruka isi yose, kuko umunsi wa mbere yagiye mu ivugabutumwa Barnaba yamusabye ko bajya iwabo, bajya Kupuro. Iyo akomezanye na Barnaba baba barakomeje baje kwa ba Barnaba, ariko umunsi batandukanye Paul yarakomeje ajya za Furugiya, arakomeza Ikonia, arakomeza ajya Itrowa, arambuka ajya Filipo, arakomeza ajya Beroya, aramanuka agera Akayi, arakomeza agera muri Atenayi. Ariko yabana na Barnaba birashoboka ko baba baragumye mu kirwa cya Kupuro, cyo twita Chypre uyu munsi ariyo Cyprus.
ni ukuvuga ngo gutandukana n'umuntu ni development, ni ugutera imbere, si ugucika intege. Abatabizi rero bacika intege, ariko ababizi mukomeza gutera imbere kuko ibyo bihe bibaho. Nge rero sinacitse intege kuko nabonye ko ari ubundi buryo kandi tugiye gukomeza tujya imbere. Inama naha abarimo baca muri ibi bibazo bindi by'ingorane, iyo utandukanye n'uwo wakundaga ugatandukana n'uwo mwakoranaga, ugomba kubibonamo ibintu bibiri. Mbere na mbere ugomba kubona ko koko Satani yateye, ariko icya kabiri ukabona ko mu kibi Imana ikura mu icyiza, ugahanga amaso rero icyo cyiza, kuko iyo ukomeje kureba icyiza havamo ikintu kizakugeza kure. Wavuze ko wumvise ko hari abakozi b'Imana bari baravuye mu murimo baragenda baragaruka, baragarutse koko bamwe basaba imbabazi, turabakira, ubu n'abavandimwe ni inshuti zacu. Gusa amatorero barimo barayakomeje, ntabwo nababwiye ngo bayagarukemo. Mu baje n'abari bafite amatorero yabo, nka Pasteur Delphin yari afite itorero Butare, yararikomeje, ariko nukuvuga ngo ari munsi nanone yanjye nk'umwana wanjye, nakomeje kumwakira. Kandi mu by'ukuri Delphin agenda nta n'ikibazo kinini twari dufite muri Zion Temple. Uwo n'umwe wagarutse gusaba imbabazi, nta wundi ntari nabona. Warubaje ngo Bishop Dieudonné ngo yatangaje ko azakomeza umurimo ngo kuko ntawamwirukanye. Ndagira ngo nkubwire ko ibyo byavugiwe ku kinyamakuru, ntibyavugiwe muri Zion n'imbere yanjye. Nabimbwira nzabyumva, ariko sinzakurikira ibyo nasomye ku binyamakuru ngo aribyo ngendaho. Icyo nzi gusa nuko atakibarizwa muri Zion Temple kandi si uwa Zion Temple. Ibyo ngibyo rero nibyo yabwiye abanyamakuru, byenda nabikenera kumbwira azabimbwira, hanyuma nzamenya igikurikira. Yesu ashimwe. Apotre, nashaka kukubaza ni gute umuntu yabatizwa mu Mwuka Wera akavuga mu ndimi nshya? Murakoze. Ijambo rya mbere Bibiliya iravuga ngo mu Mwuka Wera ngo nimusabe, ngo nimusabe, ngo ushatse arabona, uko manza arakingurirwa, usabye arahabwa. Ngo ese ko muri we muzi guha abana banyu ibyiza, ngo se nge Data wo mu ijuru ngo sinzabaha Umwuka Wera abawunsaba amanywa nijoro? Ikintu cya mbere ugomba kubisaba, saba Imana ibiguhe. Icya kabiri, hari uburyo Imana ikora mu nzira zitandukanye, ni ukugira kwizera. Impamvu abantu bamwe batavuga mu ndimi nshya ni ibitekerezo byabo bifunze. Aratekereza atari ko iyo zijya agiye no kuzivugamo aravuga atari ko si umutwe wanjye, si imitwe yanjye, si ibitekerezo byanjye. Icyo gihe rero ukeneye gutinyuka ukabikorera mu kwizera. Hari ukwizera umuntu akoresha. Icya gatatu nanone ukeneye umuntu kuyobora byenda uzivugamo, cyangwa wabatijwe mu Mwuka Wera akagufasha uko bigenda. Nk'umushumba wakwegera umushumba uri mu Mwuka Wera akabigufasha, akagutinyura, kuko ikintu cyose umuntu agenda atinyurwa nacyo. Reka nanone dukomeze. Ikindi kibazo babajije, arabaza ngo papa Yesu ashimwe, ni Charlotte Igikondo. Papa ndagusabye nciye bugufi, mbabarira umpe kwakirwa nawe unsengere, cyangwa se uzatwakirane n'umutware wanjye udusengere, kuko ndota buri munsi udusengera utwirukanaho ubukene icyamba nkakugiriraho umugisha. Murakoze Charlotte, Imana iguha umugisha n'umutware wawe. Muzaze ku rusengero igihe ndangije amateraniro, muhagarare hariya mumbwire mbasengere. Ibyo biroroshye, sinaguhera randevu hano, ariko uzaze ku materaniro nkora ku wa kabiri, ku wa kane mu mugoroba, se no ku cyumweru uze mbasengere. Bonjour, ese umuntu agize vision yo gukora umurimo w'Imana mu itorero yagushaka akakubwira, cyangwa yategereza igihe cy'Imana? Murakoze. Ntiwavuze n'izina ryawe. Niba hari ikintu wabonye kitagenda mu rusengero, uzategereza gitwaza kugira ngo uze ukorere Imana? Ntibishoboka. Ngo iyo wambura, iyo wogera mwene so warohamye n'amazi, ntiwiyambura, uhita ujya mu mazi. Ubwo tureba ko nambaye cravate nkambara ikoti, umugore wanjye umwana wanjye iki abaye ngugwa muri piscine akarohama cyangwa mu mazi, sinatekeza ngo nambaye amakravate mpita njyamo, noneho ngakorera nkabakuramo nkabatabara. Niba hari ikintu ubona kitagenda neza mu rusengero rwawe, wewe uragenda ukegera inzego zibishinzwe. Buri rusengero rwa organisation yayo, niba ubona ari protocol itagenda neza, hari umukuru wa protocol. Niba ari mu baririmbyi, hari abaririmbyi. Niba ari mu basenzi, hari uhagarariye abasenzi.
keretse gusa ushaka kubonana nanjye ibyo byakorwa, ariko umurimo wese ushaka gukoramo hari umuntu uwushinzwe. ubashye kureba uwo muntu uwushinzwe, icyo gihe mwabonana. abikwangiye none icyo gihe wangezaho gahunda, wabivuga nkagufasha, ariko nta wabujijwe n'umwe gukorera Imana aho ari hose mu rusengero urimo rwose. ibindi bibazo ndatekereza ko muri aka kanya gato dukomeje dutegereje, ndagira ngo Rosine hari ibyo yari afite bikeya, hanyuma tujye gusenga. ese Rosine wasomera ku bibazo bimwe babajije aho? hari uwabajije aravuga ngo yitwa Emmanuel, arasobanuza icyaha kitababarirwa kijyanye no gutuka umwuka wera. Emmanuel arabaza icyaha kitababarirwa cyo gutuka umwuka wera. ubajije neza cyane Emmanuel. ndagira ngo urabaza ngo icyo cyaha ni ikihe cyangwa bimeze gute. reka nkwibutse akantu gato kugira ngo wumve. Imana ni ubutatu butagatifu. hari Imana Data, hari Imana Umwana, hari Imana Umwuka wera. igihe abantu banze Imana bakayivaho, bakayituka, bakayirwanya, bakayisebya, bakayitera umugongo, yohereje Yesu. Yesu atwunga n'Imana. bukeye abantu banga Yesu. banze Yesu, baramutuka, baranamwica, baranamubamba. abo nabo barahari. Umwuka wera araza aduha imbabazi kuko twatutse Yesu. rero uwo watuka umwuka wera, uyu mwanya nta wundi muntu uzaza ku isi. Yesu yaraje, umwuka wera yaraje, nta wundi wa gatatu. niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo utuka umwuka wera ntazababarirwa, kuko nta wundi. Imana twarayitutse, Yesu araza atwungana. Yesu turamutuka, umwuka wera araza atwungana, nta wundi muntu azongera kuza. amahirwe nayo ya nyuma. bivuga ko gutuka umwuka wera ni uguhakanya imbaraga z'Imana kandi warigeze kuzimenya. ntabwo ari abapagani bibwira, ntabwo ni umuntu wamenye Imana agakoreshwa nayo, imbaraga z'Imana zikamukoresha, yarangiza akagenda azihinyura, azivuga nabi. uwo afite akaga gakomeye cyane. wabaza bati se nasaba imbabazi ntazababarirwa? uwo muntu wagiye tuka umwuka wera, akanduza umwuka wera, kandi wamukoresheje akabihinyura, biragoye kugira ngo uyu muntu yongere agaruke ku Mana bibeho. kuko iyo wamenye ukuri ukaguca iruhande, ukakwirengagiza, nta mbabazi ziba ziriho. niyo mpamvu ibihano bihaba ku wakoze icyaha. rero Yesu Kristo yaratubabariye ibyaha byacu byose, atwunga n'Imana. umwuka wera aza kutwemeza no kudutsinda, atubwira, atwemeza ibyaha. ko Bibiliya avuga ngo yaje kwemeza isi no kuyitsinda. niwanga umwuka wera, ugatuka umwuka wera, nta kindi kizaba gisigaye. nicyo biba bishatse kuvuga. ikindi Rosine, hari uwabajije, ntabwo yashyizeho izina, yavuze ngo Yesu ashimwe mukozi w'Imana, nashakaga kukubaza ko muri iyi minsi hari benshi bitwa ko ari abakozi b'Imana ariko badafite kwera kw'Imana kandi bujuje amatorero, mubivugaho iki? good. ni nko kumbaza batese ko nasanze fotokopi nyinshi hanze, nuko hari original. indi wabona fotokopi atari original. kandi ikigutangaza, original ziba nyinshi, ariko fotokopi original ziba nke, fotokopi ziba nyinshi. hari abakozi b'Imana bihamagaye, hari abakozi b'Imana batahamagawe n'Imana, ariko hari abandi bahamagawe n'Imana. ntitwajeneraliza rero. ikindi nanone Bibiliya ivuga, iravuga ngo nubwo benshi bakorera Imana kubw'inyungu zabo niki, ngo ariko icyangombwa Yesu aravugwa. ibyo nibyo Paul yavuze mu Bafilipi. hari abavuga burya nubwo bimeze gutyo, hari abatejejwe nk'uko bivuga, ariko mu rusengero harimo abejejwe. hari abashobora gukizwa ari uko uwo nguwo yabwirije. wa wundi utekereza ngo arejejwe yabwiriza uriya ntakizwe. Imana ifite inzira icamwe abantu. hari icyo Bibiliya yita ngo ni ibikoresho byiza, aho mu gitabo cya Timoteyo, ibikoresho by'Imana. ngo mu nzu y'inyumba ngo habamo ibikoresho bitandukanye, hari iby'agaciro kenshi, agaciro gake, ngo ndetse n'iby'isoni. ariko ibyo byose ngo ni ibikoresho. ngo hari ibya zahabu, hari iby'ifeza, hari iby'ibiti, hari n'ibindi by'isoni. reka mbe nk'ubwo akagero gato gusa. mu nzu
usanga mwo nk'ibikombe bya zahabu biba bibitswe ahantu mu kabati bisohoka igihe babashyitsi b'icyubahiro baje. Ugahakaba n'ibindi by'ifeza, ibyo nabyo biza iyo hari abashyitsi nyine nabo batari ab'agaciro cyane ariko nabo b'agaciro. Hari ibumba nabyo bikoresha iyo abashyitsi baje. Hari n'abandi barira ku mbehe ku biti, ariko mu nzu nanone usanga hari ibindi bya plastique. Ibyo akenshi dukunze kubiha abana kuko iyo umwana umuhaye igikombe cya plastique ntakimena, agikubita hasi cya gikombe kigakomeza kiriho kiresista. Icyo ni igikombe nako gifasha abana ariko ni cy'agaciro gato, ntiwagikompara ntiwakigereranya na cya kindi. Icyo byose bikora niki nuko bikoreshwa. Ngo ariko ngo umuntu niyiyeza, niko birivuga, ngo azabo agaciro kenshi mu nzu y'Imana. Umuntu niyiyeza ni ukuvuga ngo umuntu akorera Imana yiyeza, Imana ikamushyira muri bya byombo bikomeye by'agaciro. Ntibituma Imana idakomeza kumukoresha iyo atiyejeje, ariko abo agaciro gakeya nka bya bikombe bya plastique cyangwa se za po abana bitumamo zirakenewe mu nzu ariko ntiwazizana mu gikoni. Izo zidahari nazo haba ikibazo mu nzu. Dufite rero abantu bakoreshwa n'Imana bagaciro kuko biyejeje, hakaba n'abandi nanone bagaciro gake, hakaba n'abandi iyo basuzuguritse ariko Imana ikoresha. Imana ikoresha umuntu mbere na mbere kubera umuhamagaro amushizemo. Icya kabiri kuko ahari ari available, disponible. Icya gatatu kuko Imana yamwereje ikamusepara ikamukura mu bantu, set apart cyangwa se séparé de sanctifié pour l'œuvre. Imana ikamukuraho ikamushyira ahandi. Hanyuma umurimo wo kwiyeza, gusenga no gushaka Imana ntibikorwa n'Imana, ibyo bikorwa n'umuntu muri ya masengesho. Iyo utabikoze ntibituma Imana igukuraho umuhamagaro, ngo kuko ndiyicuza umuhamagaro wayo. Uko yaduhamagaye kuva kera ni nako biba bimeze. Ngibyo ibyo nagusubiza, ndabizi ni byinshi ariko we wakira ibyo. Undi yavuze ngo mwiriwe, Yesu ashimwe, ndagira ngo Aposo unyigishe isengesho ryo gusaba kuko iyo nasenze sinsubizwe nkeka ko nasabye nabi. Murakoze. Iyo atasubijwe agira ate? Atekereza ko yasabye nabi. Ntabwo mu by'ukuri isengesho uvuze ngo nkwigishe gusenga, no. Ugomba kumenya ko isengesho ryose risubizwa. Icyo ubanza kukimenya. No guceceka kw'Imana ni igisubizo. Isengesho ryose rirasubizwa. Rishobora gusubizwa yego cyangwa oya, ariko ryasubijwe. Ikindi, guceceka kw'Imana ni igisubizo. Hari igihe Imana iceceka ikakureka wowe wenyine ukoresha ubwenge, icyo nacyo ni igisubizo. Hari n'igihe Imana iceceka kugira ngo ukomeze noneho uyegere cyane. Nimara kubona umutima wawe uyegereye, none kaguha icyo ushaka. Hari abasenga bari kure y'Imana ariko hari igihe iceceka kugira ngo uyegere cyane. Ikindi, hari igihe cy'Imana. Imana isubiriza mu gihe cyayo, ntisubiriza mu gihe cyacu. Iyo rero ubonye Imana iratinze gato, wowe ucika intege, oya komeza. Daniyeli yarasenze agira iminsi 21 asenga, ntiyabivuyemo, yakomeje asenga. Bibiliya yavuga ngo marayikaje ngo aramubwira ngo Daniyeli, ngo ugitangira gusenga ngo nahereye ko nza kugira ngo ngusubize, ngo ariko ndwana n'imyuka mu kirere, umwami wa Peresi arandwanya kugira ngo ndakugeraho. Hari igihe usenga igisubizo cy'Imana kigahera mu kirere kirwanwa n'abadayimoni. Icyo gihe bisaba iki? Ko ukomeza gusenga ntucike intege, wirukana amadayimoni, Imana ikakugirira neza ikagusubiza. Rero wirambirwa. Ikindi, hari ibisubizo bijyana na natire, ubuzima bwacu. Iyo Imana ivuze ngo uzabyara, yabwiye Sara ngo uzabyara, ngo umwaka wundi utaha nzaza nsange ukikiye. Urumva ko mu buryo buri naturere busanzwe umwana afata amezi 9 mu nda. Iyo afashe rero amezi 9 mu nda, nta kundi ugomba gutegereza amezi 9. Ndi wavuga ngo umwana mubyara iki gitondo, no. Hari loi de la nature, hari ibyo Imana yashyizeho. Ibyo byose nibyo ugomba gukurikira, kandi rwose ndizera ko Imana
izakumva. Tugacika intege, uzakomeza usenge kugeza uhawe, kandi nudahabwa kugeza ikubwiye ubundi buryo. Imana ishobora kugusubiza ariko idaciye mu nzira yo washakaga. Ushobora gusenga Imana ngo Mana mpa tike ingeze muri Kenya, ukumva muri wowe uzagenda gusa na Rwandair ikageza muri Kenya, ariko mu gitondo cyangwa se ukwezi kwashira ukabona umuntu araje n'imodoka batariko hari uwo nshaka kujyana muri Kenya muri lift, ukisanga ugiye iyo muhanda. Imana bifite impamvu iyo yahize mu muhanda kuruta indege, ariko icyangombwa yasubije. Ikindi nanone isengesho n'imbuto umuntu abiba. Iyo bibye igishimbo nyuma y'iminsi 7 kiragondora, ariko iyo byavoka ifata igihe. Avoka kwera ifata imyaka 15, ibishimbo bifata ukwezi cyangwa amezi 2. Urumva ko amasengesho biterwa n'icyo wasengeye. Iyo wasengeye ikintu kinini nacyo kifata umwanya, iyo ari akantu gato gafata undi mwanya muto. Ibyo byose bigenda biterwa nuko umuntu asenga, ariko humure Imana iri kumwe nawe. Ndabona hari abadukurikira kuri Facebook, namwe muri benshi cyane muri mudukurikira, mwifuza kugira ngo mutubaza ibibazo. Ni byinshi cyane sinzi uko navuga. Ndabona muri benshi cyane mwadukurikiye ku rubuga rwacu rwa Facebook. Ni benshi. Jojo Kayitare, Imana ibahe umugisha. Hari kubwayo, Imana iguhe umugisha. Hari Meja Tabura, Imana iguhe umugisha. Hari Ines Munyambo, Yesu ashimwe Ines, ndakubona mu Birigi, Imana iguhe umugisha, ndakuzi. Hari Emeline, nawe uyihoraho, Imana iguhe umugisha, Imana ikugiriye neza, ndakubona nawe. Lori Miche, Imana iguhe umugisha, ndakubona. Jojo, Imana iguhe umugisha. Yewe muri benshi cyane Mana we, kubwa Yesu Esron, Imana iguhe umugisha. Hari Lili Biju, Imana iguhe umugisha Lili. Hari Evariste, Imana iguhe umugisha. Hari Salva Munyana, Imana iguhe umugisha. Oh wow, abankurikira mwese kuri Facebook muri mu bihugu bitandukanye, ndagira ngo bashimire cyane muri benshi. Hari Germaine Peace, Imana iguhe umugisha. Hari Teta, Imana iguhe umugisha. Hari Francis, Imana iguhe umugisha. Hari Alice Keza, Imana iguhe umugisha. Muri benshi cyane inshuti zaje kuri Facebook. Hari Ale Shumbusho, hari Patrick, mwese Imana ibahe umugisha. Ewe muri benshi rwose ndabona mu nkunda, ndagira ngo mbabwire mwese ko mbakunda nanjye. Mubasha kunkurikira umunsi ku wundi kuri Facebook, kuri Twitter. Imana ibahe umugisha muri benshi, sinabarondora ngo mbavuge. Ndabona muri benshi cyane mukomeza kuza, ariko ndagira ngo mbabwire ko mbakunda kandi mu byukuri ndishimye kuba ndi kumwe nawe. Bavandimwe rero, ibibazo ni byinshi. Rosine, reka twumve ikibazo cya nyuma, ibindi nzabisubiza kuri Radio Authentique mu gitondo saa 2 kugeza saa 4. Nanone nzakomeza ku wa gatandatu ku isaha y'agaciro, nzakomeza nsubiza ibibazo ndetse n'ijambo ryo guhugura. Hari uwitwa Alexi yabajije ati, Yesu ashimwe, ni gute umuntu yakwibagirwa ibyahise bituma ahora yumva afite ubwoba bwo gukomeza imbere mu mikorere ye ya buri munsi? Murakoze. Alex aravuga ngo ni gute umuntu yakwibagirwa ibyahise noneho agakomeza imbere. Bisaba urugendo. Mbere na mbere bisaba kwizera. Bibiliya iravuga ngo kwizera kuzanwa no kumva. Ugomba kugira ijambo ryo kwizera, kuko kwizera kwirukana ubwoba. Ikindi ugakunda Imana cyane. Bibiliya iravuga ngo urukundo rwirukana ubwoba. Ugasenga cyane ugakunda Imana. Iyo ukunze Imana ikumara ubwoba. Icya gatatu, ugomba kugira umukozi w'Imana muganira, noneho ukamubwira ubuzima bwawe, kuko ubwo bwo waba ufite icyo bushingiyeho. Hanyuma iyo musenganye nawe wamenya neza aho bwakomotse naho buri.
hari n'ugira ubwoba kubera ko yagiye atsindwa kenshi agatinya no kongera gusubiramo, hari ugira ubwoba kuko yavukiye mu muryango wamucaga intege ntacyo uzagiraho n'ibi. Ibyo rero birasaba ko uganira n'umukozi w'Imana akagukorera deliverance cyangwa se cure d'âme, ariyo counseling, mukaganira noneho ibyo bikabasha gukira. Rozi, hari akanyuma? Ibindi ni ibyifuzo. Ibindi ni ibyifuzo. Harimo ibyifuzo byinshi abantu bagiye batanga, cyane cyane ibyifuzo bijyanye no kubona akazi, ibyifuzo bijyanye no kubohoka. Hari abatanze ibyifuzo byo gusengera abana barwaye. Okay, reka tubasengera abo bose ibyifuzo bitandukanye, kubohoka, kubona akazi, abana barwaye, ubushomeri, inzara, ubukene, indwara. Ndagira ngo muri uyu mwanya mwibuke ijambo twatangiranye tuvuga ngo saba nzaguha amahanga nk'umwandu, saba nzaguha isi uyitware. Niba Imana ishobora kuduha ibintu bikomeye binini gutyo, ndagira ngo nkwizeze mwene data ko n'ibitoya n'ibikeya Imana yabikora. Afrika haguruka. Hari ikindi? Hari icyo bambajije ku bijyanye na Afrika haguruka. Hari uwabajije ngo ni gute ibyo biterane mu bitegura kandi twabibamo gute kugira ngo natwe dushobore kujya twitabira izo nama z'urubyiruko mujyamo ku rwego rwa Afrika. Ahangaha yavuze ko ari igihe yabazaga. Okay, ngawe musubize. Afrika haguruka iba buri mwaka kandi ni igiterane kiba gifunguye imiryango. Cyatangiye ryari Rozi? Ni igiterane cyatangiye mu 2000. Okay. Kimaze imyaka 17. Ubu ngubu tuzagikora ku nshuro ya 18. Igiterane rero cya Afrika haguruka. 19. Inshuro ya 19. Inshuro ya 19. Igiterane rero cya Afrika haguruka kiba buri mwaka. Ubu ngubu kizaba ku itariki 7 z'ukwa karindwi, kimara icyumweru cyose, ubwo ni ukugeza ku itariki 15. Hanyuma rero muri icyo giterane haba harimo summit cyangwa se amatsinda bimwe twavugaga, aho tuba turimo twiga ku bijyanye na domene y'umuntu. Niba uri muri leadership ushaka guhugurwa ku bijyanye na leadership cyangwa se imiyoborere, ujya mu itsinda rijyanye n'imiyoborere. Niba uri mu itsinda rijyanye na economy, kumenya ibijyanye n'ubukungu, uko wakora business cyangwa se kumenya amakuru ariho no kumva abandi uburyo bashoboye gutera imbere cyangwa se amahame wagenderaho, uza muri iryo tsinda rijyanye n'iby'ubukungu. Ubwo ku bisobanuro byose kuko bitaboneka hano, ni byiza ko twazabivuganaho, ubishaka ukaza ukegera ofisi ya Afrika haguruka tukaguha ibisobanuro birambuye. Ariko hagati aho urubyiruko rwose rwo mu Rwanda, rwo muri Afrika ruba rutumiwe cyane, nibo priorite cyangwa se nibo bahabwa umwanya wa mbere kuza kumva izo nyigisho. Ahangaha bitandukanye cyane no kuvuga ngo wenda ni iby'itorero, ni idini, kuko ni amasomo buri muntu wese akeneye. Ni amasomo yaba urubyiruko ruvuye mu madini atandukanye bashobora kuza kumva, kuko izi ni inyigisho zifasha buri muntu wese, kuko ni izijyanye no kwiga ubumenyi twese dukeneye muri rusange kugira ngo umuntu wese ashobore kwiteza imbere. Murakoze rero, ubwo tuzabakira, turahari. Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane. Akanyuma turangiza, Rosine, hari nkavugaho gatoya nanjye kuri Afrika haguruka. Ubundi Afrika haguruka mu gitondo ibifite inyigisho zimara nk'iminsi 4 cyangwa 5, abantu biga ku misozi itandukanye. Hari abiga ku burezi, ku muryango, ku by'amatorero, ku by'ubuyobozi, ku by'ubucuruzi, ku by'itangazamakuru ndetse n'imyidagaduro. Buri muntu akajya washaka. None tuba dufite abantu bafite inararibonye bavuye ku isi yose mu bihugu bya Afrika n'ahandi, none bakabasha kubahugura kandi turangiza tubaha certificate. Icyo niho bakura rero bwa bumenyi. Iyo mugiye muri Pan-Africa hariya basanga mubizi byose kuko mwe mwarabyize. Urubyiruko rero rumaze kuhigira muri Afrika haguruka rugeze kure. Hari abakoze za company zabo, hari abakoze za ONG zabo, hari abakoze amatorero yabo, hari abubatse imiryango neza, hari n'abafashije abantu benshi. Ibyo byose byagiye biba muri Afrika haguruka. Rero iyo uyu mwaka izatangira ku itariki 8 z'ukwezi kwa karindwi, tukaba tubasaba ngo muzaze rwose
mubashe gufashwa n'Imana muri icyo giterane cya Afrika Haguruka. Mu migoroba rero havamo ibiterane by'ububyutse, dusengera abantu bagahabwa imbaraga z'Imana, umwuka wera akabamanukira, ibitangaza bikababaho, ihishurirwa ry'Imana rikabazaho, abantu bagakizwa, bagakira indwara, bakabona ibitangaza byabo. Aho ni mu migoroba, ariko ku manywa mu gitondo haba hari izo nyigisho. Ibyo rero nibyo dukora muri Afrika Haguruka. Ndangiza nari mbonye abantu, reka mvuge ibyifuzo by'abantu babiri bari kuri Facebook hariya imbere yanjye. Uwimana Emi, Shalom from Lusaka, tuhakeneye Zion Temple. Urakoze Uwimana Emi, rwose ukomeze utumenyeshe, dufite igitekerezo cyo kuza Lusaka, tuhafite n'inshuti zacu, tuhafite abapasiteri b'inshuti zacu benshi cyane abo muri Lusaka, ndetse n'abandi bakora mu nzego zitandukanye. Hari umuvandimwe, umukozi w'Imana akora no muri leta, yitwa Laurent Musiska, turaziranye, yakunze kuza no muri Afrika Haguruka. Icyo gihe yatubereye umugisha. Rero hari n'abandi benshi cyane ba bandi abo bose n'abakozi b'Imana dukorana. Rero nawe uzakomeze utumenyesha, utwandikire kuri Facebook yacu mu buryo twakora uwo mupango. Zambia rwose turayikeneye natwe kwavuga ubutumwa. Naho Liza Akazuba arabaza ngo ese ku bantu banywa inzoga ese hari urubanza rw'iteka? Sinzi icyo ashatse kuvuga, ndatekereza ko baje bura niba ari icyaha. Ni icyaha, niba ari icyaha. Niba ari icyaha kuko baje urubanza rw'iteka. Urubanza rw'iteka ni icyaha ubwo? Sinzi icyo Liza uba cyangwa se bacirwaho iteka nyuma y'urupfu bagira urubanza rw'iteka. Simenye neza icyo ushatse kubaza Liza, gusa icyo nakubwira, inzoga si nziza. Inzoga ntitukazinywe, zica umubiri zikica n'umutima. Inzoga mu mubiri ziteza indwara, kandi Bibiliya iravuga ngo imibiri yacu ni urusengero rw'umwuka wera, uzayifata nabi ngo Imana izamutsemba. Ikindi Bibiliya ivuga ngo inzoga ngo muziha bagiye gupfa, ngo abafite ibibazo byinshi bagiye gupfa. Abafite ibibazo byinshi rero abo ngabo bo bemerewe kunywa inzoga bagiye gupfa, ngo bari hafi barembye, bishwe n'ibibazo n'iminaniro myinshi cyane, mu bundi buryo badeprime, ngo inzoga niza badeprime. Rero niba ufite ubwenge buri soba no inzoga bakagombye kuzireka. Ikindi nanone, inzoga ubwazo, abantu bazi Yesu w'i Nazareti n'abanaziri ntibanywa inzoga, kuko abanaziri ntibanywa inzoga. Akazuba rero, inzoga ni mbi, zagutandukanya n'ubwami bw'Imana, uzazireke niba uzinywa cyangwa se niba hari abo ubariza. Ndabashimiye cyane kuri isaha yacu y'agaciro, nubwo yabaye ndende cyane natindanye namwe, ndagira ngo mbashimire kuba nawe mwatindanye nanjye kuri televiziyo. Reka mbasabire umugisha w'Imana na bya byifuzo basabye tubisengere. Fatana nanjye muri uyu mwanya dusenge. Uwiteka Mana ikomeye, Imana y'ubuntu, nzanye ibyifuzo byose bazanye imbere yawe, ibyo twasomye n'ibyo tutasomye, ibyifuzo by'ubusinzi, ibyifuzo by'uburwayi, ibyifuzo by'amacakubiri, ibyifuzo byo kurwaza abana, ibyifuzo byo kubura abana, ibyifuzo by'ubukene, ibyifuzo byo kubura akazi, ibyifuzo byo kutagira amahoro mu rugo, ibyifuzo byo kutabyara. Ibyo byifuzo byose Mwami tubizanye imbere yawe, ibyo mbashe kuvuga n'ibyo ntavuze. Ndagusaba ngo ukore ibitangaza byawe, udukore kuri bene wacu, ukore ku miryango yacu, ku bavandimwe bacu, ku nshuti zacu, bene data, abavandimwe bose ubakoreho Mwami, ubumve gusenga kwacu. Ndagusabye muri uyu mugoroba Mana ngo tugirire neza, udufashe, udukomeze, buri muntu wese wabashe gukurikirana umuha umugisha, n'ibyifuzo bazanye byose ubisubize. Ndizera ko abana barwaye ugiye kubakiza, ndizera ko Mwami abarira ugiye kubaha umunezero wawe, ababaye Mwami ugiye kubagirira neza. Reka iri joro Mwami kubatuye mu mugabane umaze kwira ubaho umugisha, abakiri ku manywa iwabo nabo ubaho umugisha, abari mu gicuku iwabo nabo ubaho umugisha. Ndagushima ko umugisha wawe twese utugeraho, tuzongere kubona turi bazima, tuzongera tubigushimire mu izina rya Yesu Kristo Mwami wacu. Amen. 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 Bye. Imana bagiriye neza, tuzasubira bakunzi ba Radio Authentique na televiziyo Authentique. Bye.